barashe nyongera ariko nyongera na defense ya Juventus ya ririko na hantu hari abaturage bari kuvuga rero ngo drone ngo mukurasa kwayo abegamiye kuri FRDC barimo baravuga ngo yatumye abarwanyi ba Juventus ngo bahunga ku buryo bageze ni no muri Uganda mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Iyi drone bageze ku yaba ko ese yarashe batarukirayo. Ndabifuriza gukomeza kumererwa neza nshuti bakunzi ba Bwiza TV ndetse namwe abasoma website ya www.bwiza.com mbahaye ikaze muri iki kiganiro cy'uruvugiro special ikiganiro musanzwe mumenyereye kiba ku cyumweru kiba gikusanyiriza hamwe iba byaragarutswe muri cyo cyumweru by'umwihariko tukagira ingingo nyamukuru dutindaho muri iki kiganiro muri kumwe nange niyo nsenga Shadrack tugiye kuba tuvuga ku makuru akomeje kugarukwaho muri weekend ndetse no mu cyumweru cyose cyarangiye. Mukomeze rero mukore subscribe kuri YouTube channel mukomeze kandi mutere inkunga Bwiza TV mukomeze mukore share mukomeze mukore like mukomeze mutange comments kugira ngo Bwiza TV ikomeze nayo gutera imbere kugira ngo ibagezeho amakuru y'umwimerere. Bahaye rero ikaze muri iki kiganiro mugiye kuba muri kumwe nange nibidukundira turaza kuba turi kumwe n'abatumirwa kandi ndetse nibitanemera nabwo ndatekereza ko biza kubaryohera uko byagenda kose. Iki kiganiro kikaba kiri kugaruka ku ngingo nyamukuru zirimo kuvuga kuri no drone yaraye irashe ku birindiro bya Juventus ku mugoroba ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa mbere 2024. Iyi drone rero nyuma yuko irashe amagambo akomeje kuba menshi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bamwe bakemeza ko yaba ari drone ngo yashegeshe Juventus n'ubundi byensiri rumba yayishegeshe kuko abo yishe nabo n'abantu ariko abo ku ruhande rwa FRDC cyangwa se abashyigikira FRDC bo bakaba bari kubidramatiza kugeza ubwo bavuze ko ngo hari n'abantu bo muri Juventus abarwanyi bayo ngo bahungiye mu gihugu cya Uganda. Ni amakuru akomeje kuvugwa ariko ukuri guhari kw'ibyagijwe cyangwa se kw'ibikorwa by'iyo drone yarayirashe kuri uno mugoroba ku birindiro bya Juventus turaza kubigarukaho muri iki kiganiro. Turaza kandi kugaruka ku nkuru ivugwa hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda hari kuvugwa inkuru yuko polisi y'u Rwanda yanyomoje umwe mu bazungu w'umunyamerika wari uri kuyitirira akavuga yuko ngo akorera urwego rw'iperereza rw'u Rwanda cyangwa rwa polisi y'u Rwanda. Polisi y'u Rwanda rero ikaba yabinyomoje ivuga ko ibyo ngibyo ari ukubeshya. Turaza kandi no kugaruka ku ngingo zindi zibikomeje kuvugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ubu amakuru ari kuvuga cyane hari kugaruka ku kiganiro Bertrand Bisimwa yaraye agiranye n'abakoresha urubuga rwa Twitter cyangwa se X muri space yararimo ni space yabaye ndende ariko yagarutse ku bintu bitandukanye byose tukaza kubirebera hamwe muri iki kiganiro. Mukomeze rero mukore mwebwe subscribe kandi murekereho urushinge rwanyu niba ariko nabivuga kugira natwe dukomeze tubagezeho aya makuru atandukanye. Reka mpite mbihera kuri iyi nkuru. Umugoroba wo ku itariki ya gatandatu mu ijoro mahagana mu masaha moya nibwo Juventus binyuze mu muvugizi wayo wa politiki Laurent Kanyuka banditse kuri Twitter bavuga ko FARDC n'abambari bayo bakoresheje drone ya CH4 ikaba yarashe ku birindiro byayo biri ahitwa Nyongera muri Nord Kivu Byensiri. Bakavuga rero ko bari barashe kuri aka gace ariko akaba ari agace gatuwe n'abaturage benshi bityo ko bishoboka ko hari abaturage byensiri bagombaga kubigiriramo kubihangayikiramo cyangwa se kubigiriramo ibyago. Ni nako rero byagenze amakuru aravuga ko iki gitero kino drone gishobora kuba ngo cyahitanye abantu bagera ku 10 barimo abana n'abagore. Reka nze mbarebere abo cyahitanye. Yes, ndabona baravuga ko ari abantu bagera ubu ni 13 baravuga ko harimo abana 7 ndetse n'abagore 3 bakaba bagwenyine ngo ahitwa Kiwanja
aribyo nyine byatewe ni no drone ya CH4. Hanyuma inkuru ikavuga ko ntago byari byemerwa neza cyangwa byemezwa neza ngo be official, ariko birakekwa ko iyi ndege ishobora kuba ngo yarashishijwe n'abanya South Africa, kuko muri FARDC bo byari imaze igihe ibitse idakoreshwa, bisobanura ko bashobora kuba badafite abantu bashobora kuyikoresha. Ibyo rero bikaba bisobanura ko SADC ishobora kuba yatangiye akazi, kuko SADC mu byo bo bavuzweho ko batuba ko batazi cyane ibintu byo kurwana urugamba rwo hasi ku butaka, bo ngo bikoreshereza iyi technology. Ubwo rero bigakekwa ko aribo bayikoresheje, n'ubwo nyine nabo barashe kuba civile barahongaho. Ibyo rero byatumye abantu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye batangira kwandika ibintu bitandukanye. Benshi bari kwandika ko ngo ino drone ngo yarashe ku biriro bya Mventura, ndetse ngo byatumye abasirikare ngo ba Mventura ngo magana menshi bataramenyekana ngo bahungira ngo muri Uganda. Ababyanditse bari kwandika ko ngo babwiwe bahawe amakuru n'amasoko yabo ari aho muri Uganda, yababwiye ko yabonye abarwanyi benshi ngo ba Mventura bahahungira bahunga iki gitero kino drone. Gusa ntabwo bigize bagaragaza habi foto, ntaba ikindi kimenyetso cyacyo cyose kigaragaza ko koko haba hari iyo drone ihari, ariko nyine nako haba hari abo basirikare bahahungiye ngo wenda bagaragaze nka mafoto cyangwa ama video yabo. Gusa bari kuvuga mu magambo ko byabaye kandi ngo bakaba bahungiye muri Uganda, ariko it remains unclear nuko babivuga. Ubwo rero muri rusange ndumva ari icyo ngicyo nababwiye kuri no drone, byayo nyine biracyari unclear, impande zombi ziri kwivuga mu buryo butandukanye. Ariko ikiriho cyo drone Mventura yemeje ko yakoreshejwe ku mugoroba wo ku itariki ya gatandatu ikarasa mu gace gatuwe ko muri Nyongera, kakaba ari agace byavuzwe ko yarashe ku baturage b'abasivile benshi batandukanye. Hanyuma mu yandi makuru umuntu yababwira yavuzwe muri iki cyumweru, harimo n'iyi nkuru ivuga ko igisirikare cya Afrika y'Epfo cyemeje yuko ngo kizaza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gusimbura ndetse no gukora ibyananiye MONUSCO. Byavuzwe n'umugaba mukuru w'ingabo za Afrika y'Epfo ni General ngo ni Rudzani Mapwanya, akaba yaratangaje ko ngo kuva mu mpera z'umwaka ushize ingabo za Afrika y'Epfo zatangiye kugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, zikaba ngo zari zije gusimbura MONUSCO iri mu nzira zo kugenda, nubwo ino MONUSCO nayo yongejwe igihe cy'umwaka. Uyu rero mu ijambo ryiwe akaba yaremeje ko igihugu cye cya Afurika y'Epfo ngo kizohereza ingabo zo muri kiriya gihugu za Afurika y'Epfo muri kiriya gihugu cya Congo kugira ngo zize gukorera mu ngata MONUSCO, by'umwihariko anashimangira yuko zizaba zije guhangana n'umutwe wa Mventura n'indi mitwe yitwaje intwaro. Akaba yarabitangaje ubwo bari bari mu birori byo kwakira abasirikare ba SADC bari bageze muri icyo gihugu. Aha uyu mujenerali akaba yaranavuze yuko Afurika y'Epfo iteganya gukoresha ingufu zisumbuyeho ngo mu rwego rwo gutsinda umutwe wa Mventura. Afurika y'Epfo twabwira ko ari kimwe mu bihugu bigize umuryango wa SADC, kikaba cyaranemeye kuzohereza ingabo muri ubu butumwa bwa SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kurwanya umutwe wa Mventura hamwe na Tanzania na Malawi. Nibyo Kongo ihora ivuga ko bizaza, Afurika y'Epfo yo already yamaze kuhagaragara. Gusa kuri ubu ngubu Afurika y'Epfo nubwo hari abasirikare babo bahageze, ntago umubare w'abahageze wari wavugwa. Gusa biteganywa ko ubu butumwa bwa SADC bwose ngo burimo abasirikare bagera ku 70,000. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero ikaba ikomeje gukoresha intambara mu mwanya wo gukora ibiganiro, ari byo abantu batandukanye bagiye bayigira inama byo gukoresha nk'urwego rwatuma iki gihugu cyayo gisubira ku murongo, ibiganiro bo babiteye utwatsi. Twanababwiye kandi muri iki cyumweru ko AFC ya Colonel Nanga ikomeje kwiyunguka amaboko atandukanye,
iri huriro ry'abarwanya ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi ryitwa AFC cyangwa se Alliance Fleuve Congo rikaba barihuriye mu muryango bavuga yuko ari umuryango ugamije gukuraho ibibazo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Iyi AFC ikaba irimo n'umutwe wa M23 wo uri ku rugamba. Bamwe rero mu bagize diaspora ya Congo bakaba ari bo bandi bagaragaye biyungi batera ingabo mu bitugu AFC bavuga ko nabo bashyigikiye AFC nyuma yuko byari bigaragaye ko babona ko amatora yashyize Tshisekedi ku butegetsi atanyuze mu mucyo. Itangazo ryabo rikavuga ko diaspora ya Congo nyine yamaganye ibyavuye muri aya matora kandi bakanongera kwibutsa ko diaspora ya Congo ngo icontributinga agera kuri 13 kuri 13 ku ijana by'ingengo y'imari ya kiriya gihugu. Bakavuga rero ko ayo yose agomba guhagarara mu gihe hataba habayeho ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo by'umwihariko Seni basubiramo amatora cyangwa se bakanyuza mu mucyo ibigomba kuva muri ariya matora. Byatumye nyuma y'iryo tangazo ryabo umuyobozi wa M23 ari Bertrand Bisimwa yaratangaje ku rukuta rwe rwa X ko imiryango myinshi yo mu nzego za politiki na sosiyete sivile ndetse n'abantu bakomeye bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo baturutse mu ntara zose barishyize ngo hamwe bubahiriza cyane ibyasabwe n'iri huriro rya Alliance Fleuve Congo cyangwa se ihuriro ry'uruzi rwa Congo ngo kugira ngo bageze iki gihugu ku ntego zo kugira Congo isobanutse cyangwa se igihugu gikeye. Iri tsinda rero rya diaspora rikaba ryo ryariyise RDC rikaba ryatangaje ko rishingiye ku bushobozi bukeya bugaragarira buri wese bwa Tshisekedi ngo bafashe icyemezo cyo kuyoboka umutwe wa AFC mu kuyishyigikira mu ntego zayo zo gukura buriya butegetsi. Nyine uyu muryango wa AFC wo urimo n'indi mitwe itandukanye irimo nka Twirwaneho, M23 ndetse n'indi mitwe itandukanye bose biyemeje gukuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi binyuze mu nzira za politiki cyangwa se mu nzira z'intambara. Ibyo azashaka nibyo bazamuha. Bosco, wiri ute? Amakuru ameze ate? Mumeze mute hakurya? Tumeze neza. Mumeze mute Shadrack n'abakunzi ba Bwiza? Mbona twe tumeze neza, turaho turashimira Imana. Uretse ko amakuru muba mutari mwaduha mwebwe aba bari kuri tele tuba tukiyita igihuha, hari ibihuha tuba dushaka gukuraho, tuba tugiye ducurujisho. Ubu rero ntabwo tuba twari twamera neza iyo tutari twabona amakuru twe niko twabaye. So ndashaka kugira ngo utubwire amakuru ari kuvugwa ko ngo hari drone ngo okay. Ibyo kuba drone yihari yarayirashe birazwi, FRDC yarayirashe drone aho bita Nyongera muri Masisi. Ibyo ayo makuru yayafite? Ndumvanya afite uko barashe Nyongera, ariko Nyongera na defense cyayo mu Metro yari iriko na hantu hari abaturage. Yego. Ukivuga Nyongera nawe uhita wumva ko iyo drone niba kurasa koko na FARDC niba ibyiyandikira admitting igikorwa bakoze cyo kurasa mu baturage. Barashe mu baturage kandi iyo drone iza kurasa mu baturage rwose yaguzwe mu misoro y'abaturage. Iyo n'abayikoresha numva pride ya mero barimo barakora ibintu bidakwiriye rwose. Bari kuvuga rero ngo drone ngo mu kurasa kwayo abegamiye kuri FRDC barimo baravuga ngo yatumye abarwanyi ba M23 ngo bahunga ku buryo bageze ni no muri Uganda, mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Iyi drone bageze ku yaba ko ese yarashe batarukirayo, ahubwo ikiri kwibazwa ese drone ishobora gukura abantu mu birindiro FRDC ntibifate? Ko nta muntu uri kuvuga ngo bavuge bati nyuma yuko dukoresheje drone twafasha hanana. Urakoze cyane kuba ari nawe ukivugira. Nta nyine bamureye nkubaje ntiyabahaye riputira abajyana yabarashe batarukira Uganda, kuko urebye Masisi na Uganda ubwo nyine ni ukuvuga ngo Kibumba barayifite,
Io in Nyiragongo, io se territorio di Nyiragongo vorrei fitte, ma se io se vorrei fitte, Naruccio vorrei fitte, ho rumba, ho cavaciato, si chiama un po' qua, Uganda ne va, di Uganda. Ubwo nicyo byaba bifuze. Ukuntu abantu babeshya bakibeshya nabo ubwabo ku buryo umuntu ubeshye nawe adashyiramo kubeshya rwose ibyo ntacyo ariko benshi kirimo n'ubwenge Ariko se Bosco. iyo drone yubikiriye iraza ikubita ibikopora mu baturage Yego. nibyo yarashirasa abaturage niyo abaturage bano ba Eastern Congo gisekedi yarababonyemo ko rwose ari imirambo ikwiye gushyingurwa gusa nta kindi bakwiriye Jojo Nicole. Baricwa yabashyizeho ikintu kwicwa kwicana icyo cyonyine kindi kibareba uwo bate yiciye aricwa na mugenzi we mugenzi we napfa kumwica bamwicire I don't know ntabwo nzi ko ngo bifuza Ako se Bosco urabona ino ntambara ngiye ahubwo nkiri kuri ino drone nakoze ndi kwibaza isi ino ntambara kubona mbona igiye kuba iya media kurenza ibyanya byo ahubwo kubera ukuntu media ziza uruhande rumwe rukavuga ibi urundi rukavuga ibi iyi ntambara urabona hari tudashobora kuba tuyiha tansiyo itariho Oya ntekereza ko twembwe ibyo kubeshya tutabishyiramo ariko urumva nk'umuntu uzakavuga ngo twarashima sisi bagwa muri Uganda warakabya cyane M23 iraho ngaho sake nabo barabizi neza ko sake yugarajwe na M23 kuko M23 yamaze kwizenguruka insekti nta kintu bafite bakorera sake nta nubwo bagenda muri sake nta nubwo bafite movement yose uretse gukaba indake muri sake kuko sake mu mujyi ntabwo M23 yinjiyemo ariko ntabwo bajya kwidegembya gukora icyo babonye muri sake so rero barikina muri make icyo nge navuga ni ukwikina muri make hanyuma Bosco wenda iby'iyi ndege byo reka tube tubivuyeho n'ubundi ni ukwikina kwabo byo muganini n'ibisanzwe byabo niko bamera reka gatoya manze nkugeze ku kiganiro cyaraye kibaye ikiganiro Bertrand Bisimwa yagiranye n'abakoresha urubuga rwa X kuri Twitter aganira nabo abasobanurira ku kwihuza kwa M23 na AFC ndetse anagaruka kuri impamvu yatumye bajya batangira urugamba urabona iki kiganiro nko mu mboni zawe twavuga yuko gisobanuye iki bivuze iki kuba Bertrand Bisimwa afata gahunda yo kuganira n'abantu nk'abariya ndagira ngo nkubwire ko mu baganirirwaga nanjye nari ndimo ngira ngo nawe naguhaye linki kugira ngo ubikurikirane niba utabikurikiranye rero no nabikurikirane twabisabye kandi ni ubutegetsi bw'abaturage bukorera abaturage mu cyangombwa babusabye abaturage rero twese twasabye ko yatuganiriza akadusobanurira kugira ngo tumenye n'amahoro twifuza iwacu aho yaba ageze yego ni icyo cyamuzanye rero nta bundi busobanuro buri muri icyo kiganiro gusobanurira no gusobanurira benshi bamwe mu batasobanukiwe na determination yabo ese determination ya 23 ni iyihe bimeze bite ni icyo cyari cyamuzanye kuko ntabwo wigeze wumva avugamo ibyo kandi ibyo nanjye kukubwira ntabwo mu byo yavuze byose ntibigeze wumva avuga wenda anejejwe n'urugamba n'ibyo bageraho by'uko mu ntambara bakomeza kwicamo benshi mu bakatanyama cyangwa se muri aba barundi yego kuko ikigendererwa cyabo si ukwica benshi mu bavandimwe nubwo baba baje kurwana si ukwica benshi muri aba bazarendo ahubwo ni ugusenga kw'aba bose bagira bakaza bakareka kwica abantu bakareka guhohotera abantu nabo bakayoboka alliance mu ncamake hari uko nasobanura icyo yavuze yabanje kuvuga amavu n'amavuko ya M23 avuga n'icyatumye ivuka yavuze ko bikomoka ku
kuko masezerano bagiye bagirana na leta ya Kinshasa ibihe byinshi bitandukanye ariko ntashyigwe mu bikorwa bikaba byaratangiye nyuma yuko bari bamaze kubona ko FDLR ikigera hariya muri Kongo yatangiye ingengabitekerezo yayo noneho iyimuriye ku Rwanda Phone bahariya muri Kongo. Ibyo ndumva ariko navuga ku mateka y'icyatumye bahaguruka avuga ko nyuma yuko amasezerano y'ikinini yakomeje kugenda yanga ari byo byatumye General Makenga niba ntibeshye siwe atangira mbere ntekereza ko yabihereye ku gihe cya CNDP yego cyangwa RCD hanyuma ku gihe cya CNDP atangiye General Rurankunda yego ko ibyo bumvikanye rero na niya CNDP byanze kubaho ari byo bumvikanye kuri tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu bahitamo gushinga M23 bisobanuye ya masezerano na tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu yego bagenga M23 ikigendererwa ari ukwibutsa Kabila ibyo atari gushyira mu bikorwa kuko bari batangiye kugenda n'ubundi batoratora abarwanda fone b'abasirikari bakabadeprowinga kure bakabicirayo abagiye muri Bako Bandundu bose biciweyo uretse uwitwa Colonel Bistamaza washoboye gutoroka akagenda n'amaguru yagenze n'amaguru ngira ngo nk'amezi ngira ngo 11 kugira ngo agere mu buhungiro aho yari ahungiye muri yego rero ntekereza ko n'icyo yasobanuye uburyo mbese bavutsemo n'uko baje haza kuzamo za trick biriya byo nkunda kubivuga kenshi trick yabaye kugira ngo tujye muri M23 ijye muri Uganda nicyo yaje asobanura ibyo yabisobanuye ku buryo buhagije icyo nari mbigarukiyeho mvuga nyine kuri aya mateka nashaka kujya nkubaze kuba yasobanurira amateka nk'aya ngaya abantu nk'abari bari muri space birumvikana bakimo n'abatoya hakirimo n'abantu bamwe bavuga batari ko M23 ni bantu kibundi baba bashaka iki urabona bishobora kuyifasha kumvikanisha impamvu zayo cyane cyane mu baturage abaturage impamvu zayo barazumva abenshi n'abazumva n'abatazumva kandi nyine nibyo yageragezaga gusobanurira ikigezweho ikiriho kuko no mu bigo yasobanuye yasobanuye uburyo ki Kongo yafunze imiyoboro yose y'amakuru bashobora gutangamo amakuru ni ukuvuga ko abatari kubyumva bari kure aribwo babangaba bavamo ngo abitwa bazarendo bakajya kwica abantu yego biterwa n'uko Kongo itabahaye umugisha wo kumva ibigenderwa bya M23 iriya rero ishobora kuba inzira yoroshye yo kugira ngo babone amahirwe nabo yo gusobanukirwa yego umuntu se umuntu yahita yibaza bati nk'ubundi nk'urubyiruko rutoya rwo muri rukomoka hariya wenda ruri mu mahanga kuko hari diaspora y'abantu baho baba Rwanda Phone baba hariya abenshi ubusanzwe bumva koze za M23 mbere na mbere ntekereza ko kuba bari mu mahanga wavuye muri Kongo basabe visa yo kujya mu mahanga ni bakeya muri aho bose abenshi muri bo ni abavuye mu makambi yego kandi M23 iravuga gucyura abantu ibakuye mu makambi ubwo se iyo mpamvu we ntahita yumva automatique ko ahita abaconnected nayo yego ikindi cya kabiri navuga nta muntu uba umudiaspora atagira iwabo mu gihe aho ukomoka batemera ko nta kuntu reka mvuge njyewe ndi umwega ntabwo nzirahira ngo umwega mu gihe umwega wambyaye nawe atanyemera nanyihakana nanjye sinzirahira umwega rero nta kuntu wajya kuvuga ngo uri umudiaspora na gakondo yawe yakwihakanye kugira ngo umudiaspora ugomba kubanza ukarwanirira kuba umudiaspora nyine nibyo kuba umudiaspora ni ukubanza ukagira iwanyu
The one first of all, then the diaspora after. Yes. Okay. Hanyuma mu byo bisimwa yavuze harimo udukotsi tumwe nshaka kujya ngo wenda ntukwibutse ugira icyo tuvugaho harimo ako yavuze ati ntago tuzasubira inyuma nanone ati ntago tuzongera kureka abaturage kuko igihe twabasize nyine ubwo ni muri cyaje bari bemeye kujya muri ya masezerano ati byarangiye aribo babigiriyemo ingaruka iri jambo riramotiva abaturage byensiri abari abarwanda fone batuye muri biri abici ariko kuri babisimwa iri jambo subwiya huzini Sadeke n'aba barwanyi bameze gutya Bosco Mwesu mwende sadeke yari za mweni ichi. Si, ni hali. Ije kurasa. Ta. None se yo nubi ya mzigu ti. Njini, nubu nina agile kurasa ni muwe ili ili kushobo ye na ubarasa nuko wa shobo ye. Kuko imbu nda ni za chikuri vyo viwa zuri za soa nura. Umuga woni indu komeza ini indu sika. Na hondi na hachi inu wa bisimwa ya abuga kujira musadeke suwiri. Ijo chona. Ari chaba zani. Icyo cyo ntacyo ikindi kandi aba bantu ni South Africa ndumva ko bihugu bibiri cyangwa bitatu ni cyakane cy'u Burundi ese u Burundi nabwo bwamaze kuba Sadeke oya u Burundi ntago bwaye bwagera mu muryango wa Sadeke bwagiye yose bibutwaye iki se aho buri ko nubundi nabwo bwagiye muri Congo icyo nongereyeho Sadeke kuri icyo kibazo cyanjye ndashaka kukubwira ko imbaraga Congo iri kongera nayo ari imbaraga zigaragaza ko idashaka guhagarika imirwano nicyo nshaka kukubwira ndabona uko biteye ari bisimwa aravuga ati ntabwo tuzongera gusubira inyuma kandi buriya mu gusubira inyuma of course bituruka ku biganiro ibiganiro byo yabwiye ati mube musubira inyuma noneho turebe twumve koze zanyu twumve niba hari icyo twabafasha none ntagagiye gusubira inyuma Tshisekedi nawe ntagagiye kurekera kubarasa nyuma ya za drone biranatekezwa ko ino drone ngo ishobora kuba yakoreshejwe n'aba bantu bo muri Sadeke koko abafaride se batazi no kuyikoresha iya ni mugoroba twavugaga na urabona ko atiteguye guhagarika imirwano niho rero ndi kukubwirira nti ibi bintu ntago biri buve mu bwiyahuze ku ruhande rumwe cyangwa urundi bo M23 wagusubira inyuma you need the determination yabo ndanayishimye cyane ndayishima cyane iyo determination ntamavu yo gusubira inyuma koko ubarasa we yamaze kwitamo kubarasa nabo bagomba kurasana bikitwa kurasana kuko nibitaba kurasana ni jenoside nkuko yayiteguye niyo azakora naho abo ba Sadeke na bagenzi babo aribo babo barundi impamvu nari mbuze ntibagiye muri Sadeke ni ukugira ngo babone aho bazakorera umushinga wabo w'isazi ngira ngo muri East Africa ntabaziri niyo mpamvu nari mbuze ntibagiye umushinga w'isazi urawugaruye umwe wa nimugoroba batubwiraga ntaramenya aho bazazigurisha cyangwa niba zikamwa n'umunyororo kintu adasubiye rero aba bagabo kuvuga bati ntituzasubira inyuma they are right kuko ubarasa yaje afite umugambi wo kurasa tuzarasa icyo nicyo bisobanura intego so ikindi yavuze bisimwa ikindi yavuze yavuze ati Tshisekedi ibyo byo ntago ndi kubikotinga nkuko yavuze ndi kubigusobanurira muri rusange uko icyumvikanamo yavuze ati leta ntabwo tuyisaba kuba abakongomani kuko turi abakongomani ati niba batatwemera nk'abakongomani vomiye ko baduha baturekeraho badusanze which means nyine ko babarekera kuri buriya butaka bariho aha yaba yarari gushaka kuvuga ko M23 mu gihe Kinshasa itayemera ikwiye kuyiha igihugu cyayo icyo kintu kirasobanutse ariko mu gihe wanze mu gihe nta kuntu wavuga ngo wanze umwana w'umuntu ngo urashaka umubyeyi we cyangwa wanze umubyeyi urashaka umwana iyo wemeye umuntu umwakirana n'ibyo byose ibyiza n'ibibi mu gihe wanze umuntu nabwo umwangana n'ibyo byose niba abarwanda fone muri Congo hari teritwari bakomokamo zose uko zingana aba Eastern Congo bose ubwo ni Kinshasa ibanze yego birasobanutse ko igomba kubangana
naho babuka itaka ryabo bakajyana. Okay, ubwo urabona bishobora gukorwa ukurikije behaviors z'uyu mugabo witwa Chisekedi? Urabona ubusabe bwa bisimwa hagati yo kubemera nk'abakongomani bakabarekera mu gihugu cyabo bakabaha amahoro ubuzima bugakomeza, cyangwa se kubakatira ako gace kabo, urabona mu mboni zawe ari ibiki no mugabo witwa Chisekedi yakweme? Apo North Korea na nubu ngubu na South Korea iwao zari jugu chinge na nubu ngubu urunge ahora mundachi uracha mtondo wakabadirishanya bambu waka kapindachi wandi waka kapindachi na gobiriru kwa wana sana aliko bayute gura ulijecho sekura sana ni hata akimera boba gumba kukwara ichongi icho mbafa zoni baranyuza kandi waka itangu mutika no kubatura jewabu ya asigaye ibyo Chisekedi avuga yavukiye muri Kongo uko bahavukiye na ufite uburenganzira kurusha undi kuri gakondo uzamusanga Kasai yavuka azamuha kanyatibibi ahantu ntabwo ndi buhave nawe akabiye ndake nibyo. So ikindi yasobanuye nyine ku mpamvu zo kwihuza na AFC, yavuze ko nyine ari abantu bahuje koze bahuje imyumvire bose bumva yuko hari impinduka zigomba kuba muri Kongo bijyanye n'uko ubutegetsi buriho muri iyi minsi bwitwara, akavuga ati ibyari byo byose iyi AFC tumaze kubumva twumvishe Colonel Nanga twumvishe ko afite umugambi udatandukanye n'iwacu mu bijyanye no kuba bashakira amahoro abakongomani. Nicyo cyatumye hakorwa Alliance Fleuve Congo Bosco. Iyi Alliance Fleuve Congo mu bihe bitandukanye mwagiye mumbwira muti turayifata nk'ishami rya politique rya MV23, ku buryo nyine yaba ari ishami rikina politique MV23 igakora igisirikare, ariko hari n'abari ku ruhande rwa politique. Urabona politique yo muri ino Fleuve Congo ikatira hano ishobora kuzagera ikinchasa nkuko Nanga ajya bivuga ati niba ngombwa nuko tugera n'ikinchasa tuzagerayo cyarwe kugisubiza kuko nanone ntabwo jewe mbona nka Alliance Fleuve Congo nk'ishami rya politiki rya MV23, ubwo nyibona nka Alliance ihuriwemo n'abantu benshi ihuriwemo n'abandi bantu barenze MV23 kugira ngo abone ishami rya MV23 nyine nka MV23 ari byo riyobowe na Bertrand Bisimwa. Ndababona bombi kandi gusangisha impamvu gusa impamvu no gufatanya ntabwo ndavuga ngo ntabwo bisobanuye kuvuga ngo bazagera hana Ibyari byo byose umugani icyo bakwiye kugera n'ukugera aho amahoro abonekeye, nibiba ngombwa ko bagera ikinchasa nkuko Nanga bivuga bazagereyo, niba ariho amahoro azaba agomba gukomoka bazagereyo. Hanyuma ibyo kuvuga ko babishobora cyangwa batabishobora bisaba kwiyemeza, nabyo ni question yo gusaba yo kuvuga bati kubera koze yacu buryo iremereye nkuko nyine bisimwa bivugaga ntabwo turi buhagarare uko byagenda kose. Hanyuma ahahise burya ahahise atubera umwarimu, yego iyo uzi gukopera ukopereraho kandi ahahise barahafite hahagije bafite ahahise haruta aho Chisekedi afite n'ubu yaba barusha imyaka, yego ibyo ari byo byose umugani kuko bazi neza uko ahahise habo hari hameze bizaborohera kumva neza icyo bashaka no kugiharanira kurenza igihe cyari cyo cyose, cyane kuko bazi igihe bari batuje icyo byabagejejeho n'igihe bari bari bazi itandukaniro riri hagati yo gukora cyangwa kwiryamira. Hanyuma Bosco, reka
banze nse nkukurekuye ariko mbere yuko ugenda urabanza umbwire gato kuri uyu mugabo bita Nshiri Mwami Nkuba. Uyu mugabo ya raporo nimugoroba mwari muri kwanga yamushyize mu majwi by'umwihariko nk'umuntu ngo ushyigikiye ikorana rya FRDC na FDLR n'abawazarendo bandi n'indi mitwe nyine y'inyeshyamba ariko cyane cyane FDLR. Uyu mugabo urabona aza kubyikura mate, urabona hari iki hataza kuza kuza makunyu mu mikorere yiwe nyuma yuko bamushyize kuri uru rutonde kuko izina rye ryabaye mention riravugwa rivugwamo. Ariko jewe nyine nkanje ntabwo none nkuko nabikubwiye abo biyita impubuke icyo baba bavuga cyose njye sinkemera kuko aho ngaho bagendeye ku magambo ntabwo bamubonye. Ndabizi ko abikora kandi nabizi, ariko ntabwo ari ibintu bavuga ngo twarashakashatse turamenye. Ubundi iyo baba babikeneye ubimenya ntabwo byihishiriye kuko ikindi kandi birovya siri kuko niwe wagiye gushyinguza wa wundi bita Rubrinda. Rero birumvikana ko ni umukoresha waho bose. Kuba rero baza kuvuga ngo niwe ngo niki ntabwo bituma nemera ibyo bakora. Ayo nama bafashe akazi imwe gato yabashyiraho, ikindi kandi bafashe ibintu byambaye gusa. Uwo muntu yavuga ni umusazi, yavuga ngo uriya musazi ngo yari yambaye ubusa koko, kandi yavuze yambaye ubusa bigaragarira buri wese, ukavuga ngo nawe ngo ni umuntu harya ngo ni impuguke ngo ni impuguke agashingira kuri ibyo yita impuguke. Ari ukuntu umuntu ibyo bamushinja yarabikoze, ariko ibyo ngibyo ni nk'ibintu nk'urwo rugero ngo uhaye rw'umuntu kugenda agashinja umusazi wambaye ubusa, umusazi yambaye ubusa ibyo nshatse kukubaza mu iki kibazo cyanjye. Ndabizi ko impuguke zozo rwose tutazemera, yaba wowe yaba nanjye ntituzemera, ariko nubwo ari ziri mu zo twafata nk'ibihuha ariko zifite ijambo, urumva ari ukuntu ngo se ndabifata nka gutera ntaryo bitangwa nandi muranye nzarimuze none yawe umuntu abari sanga buriya nubwo hari ukuntu umuntu ashobora gukora ibintu ari ibifarifirano cyangwa ari ibihimbano biri aho ariko bikarangira bigize uwo bwicisha kubera ko afite ijambo. Ego n'izi mpuguke ni nk'uko rero nuko zifite mikoro, zifite uburenganzira bwo kubikora nubwo bwose tutemera ubuhuguke bwazo, ariko zifite uburenganzira bwo kubikora kandi ubuze uburenganzira bw'asimbi hamya ko zigufite kuko uburenganzira se ubundi ninde utanga uburenganzira ku buzima bw'undi muntu, kuko zigenda ukwiye kwicwa muri Kongo zikemerera ukwiye kubaho. Nshiri Mwami bamuvuze bamukoze biki nini bamuvuze ubundi bafite ko bagiye ahubwo nanjye uretse n'ibyo byo kumufata aricyo nanjye nakubazaga. Nanjye nakubazaga intubu kuba bamuvuze bishobora kugira icyo bitangara, hari icyo bamukora bazabyibagirwa mu kwa kabiri ko bamuvuze mu kwa mbere bazabyibagirwa mu kwa kabiri bajya no kwifotozanya nawe. Mbese abo si bari bari kumwe nawe ubwo akorana na FDLR agakorana nabo? Mbese umugani ntibari bari kumwe nawe wowe muri Springbok umugani none se uransinze? Nabo ni bagenzi bazo, nabo ni bagenzi babo, ubwo nabo umugani barakorana nabo yo biyibuka bakiyandika. Wawe so bari bari kimuka na izo bazari zihari. Yego izo umugani ko batiyandika umugani byabasabaga gukora ibintu byinshi, umugani ntibamurebaga already baramubonaga ko ahari nabo bari kumwe nawe. Shadara icyo kintu baba bakora ni nk'umuntu ashobora kujya kugaburira abana barimo umwana utari uwe akamukubita ikigori kidahiye akabahereza akamukubita ikigori cy'umushahara kidahiye, umushahara ni ikigori batetse ku bishyimbo cy'umwe akakimuhereza ageze agafata ibyo kurya biri soft byoroshye
akabihereza akabishyira ku isahani imwe n'abo bana akera umwana w'abandi ko ari we yitayeho asigaye akamuhera akabasangiza ku iparati imwe. Uyu mwana aragira ngo nawe kuko arakunzwe kandi agiye guhugira ku kigori araza kukirangiza ibyo kurya n'amasahani bayogeje, nibyo agire ngo nawe yakunzwe yariye. Rero kuzanamo kirimwami ukorana nawe kirimwami ugendana nawe kirimwami uri kumwe nawe kirimwami niwe wabahaye deployment yo mu Kimoka. Nta kintu nabivugaho ibyo rwose, nyihanganira ahubwo mbwanire kamureke ndeka. Ariko mbere y'uko ndeka, hari indi nkuru utagenda ntakubwiye kwa wa mugabo wahoze uvuga ngo ashaka korora amasazi. Kwanza yarabitangiye ahari polisi w'isi witwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagize icyo zivuga ku magambo yiwe. Igitangaje kirimo muri ayo magambo mu cyo zagize zivugaho, ntizavuze ku kuba yari invadinze muri DRC mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Nta kintu na kimwe bavuze ku kuba yarashinje umuturanyi ibinyoma bidafite ibimenyetso. Ubwo polisi w'isi yahise yigira ku ngingo yo kuba yaravuze ko abatinganyi bagiye kujya baterwa amabuye. Ibindi byose yakoze biri muri polisi zabo n'ubundi uretse icyo ngicyo akuyemo. Aho ibyo akora kuyemvedinga abaturage bo mu kindi gihugu akajya kubica biri muri polisi zabo, ni buryo arimo arabakorera. Kuko umutekano muke muri Sudani Kongo ni mu nyungu zabo. Ikindi kuza gushinja umuturanyi ibinyoma no gutegura ibikorwa by'iterabwoba, ndizi neza 110% ko ari gutegura ibikorwa by'iterabwoba byo kujya agenda yica Abanyarwanda nk'uko yabikoze, nk'uko mugenzi we yasimbuye yabikoze muri Nyungwe. Sinzi ko mbimenya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zitabizi ibyo, nta kintu bibabwiye kuko biri muri polisi zabo. Abapfa bapfe, icyangombwa ni uko abapfa babahereza opportunity yo kugera ku byo bo bashaka. Uko umuyobozi akomeza guhemukira abaturage be, kiba igikangisho gukomeza kumwereka kugira ngo bo bagere ku bigendererwa byabo. So rero icyo kindi nicyo yari atandukanijeho na polisi zabo, kandi nawe yabivuze abizi ko agiye beyond. So ntekereza ko mu by'ukuri ngira ngo ni njye muntu wanotinze ako kantu bwa mbere ngashyira kuri Twitter, nibyo yakaze abandi ngira ngo ntabwo bari bigeze paying attention kuri icyo kintu, ariko njye nari nzi icyo yikoreye. Kuko isaha isi igeze azi aho Amerika ihengamiye cyangwa aho iyi si ihengamiye. Niyo mpamvu iyo tuvugana mvuga mbabaye cyane, kuko kwica abantu bakagenda bakica abantu bagafata ku ngufu ibitama mbuga ibibondo ntibabihishe ababyeyi babyaye. Ariko akanatangaza undi akavuga ati tuzajya twica umwe umwe. None se tuvuge yuko ubundi gisekedi bavuze ko bazajya bica umwe umwe, bazi yaravuze umwe umwe wu, none se ariko kuko yemeye ko ari umututsi, yego nta kibazo ubona niba mwice. Ariko umutinganyi ntibakore ngiye bazicishamo amaso cyane, nari mbizi ko ibyo bizabaho ko yagiye beyond ya polisi za Amerika. Ariko se uyu mugabane uzakomeza kuyoborerwa muri Amerika koko Bosco? Ibi bintu bizavamo nibaze kugira ngo umugani ibintu byose bifite nuko bihura n'ubuzima bw'abantu biri sensible babyihorere. Ariko kuko ugiye beyond ya polisi zabo kubatinganyi babone bavuga bari nacyo cyonyine bivugiraho, aba bagabo tuzakomeza kuyobora. Perezida w'u Rwanda niwe muntu nzi wagerageje kugobotora, niba ntari kumubateteranya, kugobotora igihugu cye cyangwa Afurika mu bibazo nk'ibi. Iyo abigerageje, iyo uri perezida ibunaka bategura ikimara ibunaka muzaturana kizakubangamira, ubereke ko ukeneye Afurika yigenga
ikimara kizamuka kiti n'isambaza zanjarya kubereke kukeneye ko Afurika yigenga ikindi kizamuka kiti njyewe n'uburyo njyewe nzi kurunguruka mfite n'ibyuma birunguruka ibyo byose biba biri mu kuko zabo nawe n'isi ikimara ntabwo mentioninze umuperezida uwo ari we wese ariko ndakubwiye ngo iyo ubabonye utangiye kubereka ko ukeneye ubwigenge kwigira aho utaba dependinze atari bo bakugize atari bo bakuyoborera atari bo bagutegeka ibyo ugomba kubakorera atari ukuvuga ngo igihugu cyawe kibe ikigaragu kandi buriya ntugire ngo ibi bibaye uyu munsi u Rwanda nicyo gihugu n'ubundi mu mateka kimanya abantu bacyo nibyo ku gihe cy'ubukoroni cyahoze n'ubundi nicyo gihugu cyahoze kigira abantu bakimana abarwimana rero ubundi bari kujya kurwimana ugahita uturana n'abandi kuko no mu gihe niba mubizi ntabwo wenda ari uguhimba kwanjye mu gihe cy'ubukoroni u Rwanda se hari abasirikare rwagiraga baraje bakuraho ingabo z'umwami ba Pietura u Rwanda rusigaranye ingabo z'abazayirwa ingabo z'abazayirwa nizo zayoboraga zazaga mu Rwanda gukora ibyo zikora abasirikare ba mbere babaye mu Rwanda nibahabyara Imana bashyiraho na politiki kuko umututsi wemerewe kujya mu gisirikare umututsi wabaye umusirikare bwa mbere mu Rwanda ni uwitwaga Ruhashya reka se ayo mateka di ayo mateka ko nta nayo mba narinzi ubwo ntago bari babyemerewe bo abatutsi bari bemerewe kujya mu gisirikare n'uwo yari yarabaciye muri gumye bo babana nawe kubera ko yari mu bawonze kamarade ubundi se buri igisirikare cyatangiye ryari bavuye ku ngabo z'umwami umugani ubwo byansaba kujya kuri Google nkareba kuko igisirikare cy'u Rwanda cyatangiye kuri Habyarimana niwe musirikare wa mbere wabayeho nyuma y'ingabo z'umwami kuri muri kiriya gihe kiwe nibwo batangiranye n'abantu n'abasirikare niwe wa mbere ubundi bari abanyekongo bari abazayirwa rero urumva iyo babona urumva impamvu byagendaga gutyo bakabuza abanyarwanda kugisirikare aba icyo gihe abanyarwanda bari bagihuje ibabona igisirikare cy'abanyarwanda kizababera isubyo bavuga kugira igisirikare bari barabimye abaturage babo ngo bajye kubakoresha ubucakara rero n'ubu ngubu rero aho bamariye kubatatanya bashyizemo virusi yabo imaze gufata neza nibwo bemeye ko umusirikare wa mbere abaho mu Rwanda ababaye Habyarimana ubwo yari amaze kuri ntagatifu uwo yumvaga baramwemereraga so n'ubu ngubu rero iyo babonye icyo gihe kandi nkubwira ikindi kintu bavuze barababwira ati nibwo mugiye kwemerera abanyarwanda kuba kugira igisirikare nako ntimuzigire mureka abangaba bitwa abatutsi bakora ku mbunda kuko ntibayikoraho Afurika yose muzayibura ubwo bagi n'uwo wagiyemo aryo warumbwiye yitwa nde nawe ntabwo yajyanye nta mbunda bamuhaye ngo yitwa Ruhashya yarayigize ariko nyine urumva yari yabaciye muri hano yari yabaciye muri hano no kugira ngo abemo yari yabaciye muri hano icyo bavuga ngo niba zakuri ku mbunda bavuga ko batemerewe kujya mu gisirikare amateka rero baraguhereza u Rwanda aho ruri cyangwa se umunyafurika ufite ubwenge aho ari bahita bamuhereza ibizenguru niko bakora atate mu nyungu za bene gihugu ibyo bimara bigiye ahubwo mu nyungu zabo kuko ndaguhamiriza ukuri ko none se nk'igihugu cyoroye isazi ugiye kubaza bene gihugu wabo banywa amata y'isazi wasanga ari bangahe bazi no kuzikama ntiwasanga ari we wenyine aka kantu kaba kagukomye aka kantu badukanye rwose kaba guteje sinzi uko bazakwikiza ubundi umugani bazikurikiranyemo bukunguki yawe buriya niwe wenyine uzi uko zikamwa n'ukuri saba z'abaturage bamusange rero niyo mpamvu nkubwira ngo ntaba bakeneye ba bandi bakora mu nyungu zabo yego mwese isazi umwenegihugu warwaje bwaki azayiteka ariko wenda we wenda agiye korora isazi ziribwa Habyarimana ntiyigeze gutanga ibyitwa usumbira igi ngo mu buryo bwo koroza abanyarwanda
Habyarimana nawe yari yarabaze kugira imyumvire y'abazungu cyangwa ni imibare yiwe yari iri hasi n'ubundi deja ntabwo ari imibare ye yari hasi niko babaga bamutegetse gukora agerageza kumukoresha ku buryo wowe wowe washinzwe gukorera urabona ko n'ubundi nta kintu kirimo ukumva ko n'ubundi mutishoboye ugahora wibona ugahora wibonamo kuba muri disability. Bosco reka nkushimire nkurekure urebe ko wanaruhuka ukomeze kugira ibihe byiza no mu bindi biganiro bitaha tuzongera tukuvugishe nta mpamvu yo kuyakumaramo n'ubundi turacyagufite. Nanjye meze nk'uwameze side ntabwo ajya ashira. Mbo apfa kuba atari mabi apfa kuba yubaka ndumva atari bibi ibyo byo ni na byiza ahubwo yaba twa tubonye n'abandi nkawe batanga contribution yabo by the way tuba tunashaka gusobanura impamvu z'ibi biganiro hari nka commentaire ubona ngo turarwana n'iki tuba tugamije ko nyina abantu bamenya ukuri bagahumuka bakava mu bujiji none se umugani ubu nk'icyo dusorejeho abantu iyo batekereje ku mukuru w'igihugu babwira tumushinga ugezweho uzadukura mu bukene tukava ku mwanya wa nyuma n'ukorora isazi bo bumva uwo mukuru w'igihugu mugane ari mukuru w'igihugu nyabake ibyo rero ibyo tuba tugamije ko uyu mugabane ibi bihugu byacu aka karere kacu isi yacu izamo ubwenge hakazamo analize hakazamo abantu bashobora guhumuka bakamenya ibiri kuba n'icyo basabwa kugira ngo ibintu bigende neza kurenza uko bimeze. Erega ijambo kwigira umenya riri mu Kinyarwanda gusa aha riri ku mugani kujya mu bandi ritari ariko buriya mugani abantu mwumva icyongereza di abantu mukurikira Bwiza TV abumva icyongereza mutubwire kwigira mu zindi ndimi z'amahanga babyita gute ubwo se ni self dependence abandi ntago bari hagaciro nk'aho u Rwanda rugaha nakoreba mu Kinyarwanda gusa nta rundi rurimi ngira ngo aho ngaho risobanura ibindi dependent bisobanura ibindi biba bigiye gusobanura iki mucyo bivuga iyo ugiye mu Kinyarwanda ariko ngira ngo babisobanuye ikindi mu myumvire yo mu bwonko erega ibyo ari ukuntu ubona batabyitaho abandi. Yes, Bosco ukomeze kugira ibihe byiza rero Imana ikurinde kandi ukomeze kwirinda indeba kure. Nuko nzajya nsoza nkubwira namenye ko utinya guhura nazo. Guhura nazo se umuhuye ntago zakumerera nabi. Ese zo ntizitinyara ko nanjye ni ubwoko. Imana sinzitinya. Reka. Ahubwo nazo zijya zitenga tutazahura. Uko duhuye ntacu wambaye nanjye nzajya ngusengera nimuhura muzahure uri mu bihe byawe byiza ujya nsengera ahubwo njye nta masengesho ngiye ngo tutazahura zizaze dukure ntabwo nasengera indeba kure ngo zijye kwica abantu yewe ujya usengera zitazahura nanjye kuko nanjye simurika. Bosco wanjye rwose Bosco bye. Ciao bro. Okay. Yes, ndumva ikiganiro cyumvikanaga ni mu rurimi rw'Ikinyarwanda Bwiza TV dukora mu Kinyarwanda byari bisobanutse n'ubwo buryo twakozemo uru ruvugiro special kuko ari uruvugiro special rero ngiye gusuhuza abakunzi ba Bwiza TV mumaze igihe mubona tudasohoza abantu mwagize ngo twabivuye ariko ntabwo twabivaho ni umuco tutashobora kuvaho niyo mpamvu mbese mpera kuri Dukuze TV ari kugira ati courage ndatekereza ko ari kubwira Bwiza TV ngo courage nyine mu kazi dukora thank you mitekiraho uyu bita Paul Rutayomba aragira ati u Burundi buzahomba kuko Tanzania iriya ubona ntacyo ikenera cyane ku bihugu by'ibituranyi genera habaye nta buhahirane buhambaye Tanzania ishyira imbere keretse ibigana bayuzaza mwese namwe ndabasuhuje bwo bitumye ntabasha kugira comment zanyu nsoma ariko reka nsomi uyu umwe uvuga ati hari ikintu mutaradusobanurira neza ntabwo ari imikenke
ni imikeke ubwo yari ari kuvuga kuri ya mafi ava mu Burundi aza mu Rwanda ubwo urakoze kutwunganira ni imikeke nubundi abantu bamwe nibo bavuga imikenke ariko ubundi bizwi ko ari imikeke Habyarimana Francois nawe ndagusuhuje aragira ati ntabwo bitunguranye nta minsi ngiki nta misi byinshi bihugu bihuguruje u Rwanda ariko byose yarangiye bihugu bimwaye aravuga ko nyirengo nta bintu bitunguranye kuba ibihugu byinshi byari byihaye u Rwanda ariko akavuga ati nubundi final ribirangira bitsinzwe mese nsuhuza kandi n'uyu bita Damien Nkaka avuga ati numukeke su mukenye cyeho uyu bita Rukoranyangabo agira ati hari inshuti yanjye iba muri Belgium yambwiye ko ifite mwene wabo wari mu nkambi mu Rwanda amaze kumva ko ndayishimiye ashishikariza abantu gutaha na barataha ageze i Burundi amugurira taxi yayitwaye ukwezi kumwe bahita bamwica bamwita maneko abatutsi babacuruzi abakora akazi ka leta abanyamashuri bari imbere mu gihugu CNDD-FDD nimbone yakure barabamaze hasigaye duce twahahamutse afite amerwe abari mu Rwanda ko ari kuvuga perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye uyu kandi yitwa Murenzi Rora nawe ndagusuhuje gukosora kuri aka kumukeke nsuhuje kandi uyu bita Murekezi Augustine uvuga ati ntagara Burundi na gatsiko ka CNDD-FDD nibonera kure zabo Rukoranyangabo aragarutse uw'amahoro Cyprien aragira ati mukomere cyane ahubwo abakobwa bacu bitondere ataza no kwicirwayo babakekaho kuba bamaneko aravuga bajya mu Burundi Bizimana Samuel nawe ndagusuhuje cyane yaragira ati nta majwi ari gusohoka neza ati mboneyeho kubifuriza umwaka mushya muhire turabemera cyane natwe turabemera cyane na umwaka mushya muhire ndatekereza ko akantu kamajwi tujya tugakosora uko ubushobozi bubonetse Kimimana Alexi aragira ati nyamuneka bakunzi babwiza ni mukandera iki none se uko gupyonda kuri kare ya kantu bidutwara n'itsi yarise bitunaniza iki niyo nkunga nayo itunanire murakoze tubikoreho urakoze cyane rwose Nshimiyimana Alex ubutumwa bwe burumvikana rwose mudufashe mushyiremo za like ziri kuba nkeya cyane tukona views mu iminsi zigenda zigabanuka ariko mubishatse mwabikora kandi nziko mubifitiye ubushobozi Sengireto Joseph nawe arashyiraho ka gatima natwe tugukunda gutyo Iranzi Pacifique aragira ati u Burundi wapi M23 ntigomba guhubukira ibiganiro bagomba kuba hanga kuko kuba bahanga kuko leta ishobora no guca muri bamwe bari muri iriya koalisiyo ubwo aravuga koalisiyo ya AFC akavuga ati babyitondemo ibintu byo kwihuta cyane mu biganiro bonawe nuko abyumva kandi ntago twamuteribuye ni ibitekerezo byiwe Ashiro kandi uwita Murayire Diedone aragira tumwaka mushya muhire kubakunzi bose babwiza TV nubwo bamwe tubumva twicecekeye ariko turabakunda natwe turabakunda abantu mutwumva mwicecekeye rwose mujye mugera aho muvuge cyangwa se mukande kuri like ibyonyine biba bihagije uyu yitwa Mutebaka ego ku Mutebaka warayi uwo waki wa Alani Mutebaka wa Alan Hari aragira ati Kabila niwe wahanganye na M23 kandi M23 ntiyahinduye impamvu irwanira mwumva ko Kabila nananga noneho bumva impamvu za M23 irwana sinzi icy'ubutumwa bwe busoza buvuga ndasuza kandi bita Infinix Hot aragira ati urakoze Rabine urakoze icashajije Geneva nuko yabonye ko iturufu y'ikinyarwanda irangiye kuko Gisekedi avuga ko araba abanyarwanda none se nanga yiyunze n'abanyarwanda noneho yiyunze n'abakongomani ku mugaragaro intambara nimbi turabizi ariko ubu tugiye kubona intambara uyu yitwa James Vremar agira ati ibintu byo gusuhuza mwagiye mubireka ko bituma muba boring from the start natwe twabishyize ku musozo uyu munsi ariko nta nubwo gusuhuza biba boring kabisa nirashyuza kandi uyu yita Gatrayiha Diedone agira ati M23 tuyinenga kwigira abapadiri cyane
nakurikiza cese ngo no gukurikiza Seserofe batashyizeho umukono bagamwanda umwanya wo gukora reorganization. Ndashyiraho kandi tumwibaze Elijah Nshireho uyu yitwa Mboso. Ndashyiraho na Ntwari, ubutumwa bwawe ni burebure cyane kandi kujya nsoza iyo kanshyireho n'ibita Kamugunga, mbitekiraho Rukundo Espoir, Nshireho Gatete Frederic, Damien nkakaragarutse, Nshireho Rukoranyangabo Dias Connect, Nshireho uyu bita Kanamugire, Nshireho Sengreto Joseph, Chris James, Innocent Ndikumana.